Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha kiza nyibisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri cyane umbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uryoherwe n'ibiganiro umbagezaho uyu munsi ndagira ngo nsuhuze cyuzuzo patience aho uherereye hose nizere yuko uri kugira ibihe byiza cyane kandi nkwifuriza icyumweru cyiza tugiye gutangira uyu munsi rero ndagira ngo nkwereke wowe musore uburyo wiyerekamo umukobwa kugira ngo agukunde ku rwego wishimiye ku rwego wifuza kuri rwa rwego wumva yuko mu byukuri utari gukora wowe nyine hari ibintu rero bitandatu bigusaba kugira ngo mu byukuri uyu mukobwa abone yuko ukunda kandi wifuza yuko mwakomezanya ikintu cyamere ahanga uyu mukobwa ntago umunsi birashoboka yuko muhuri ahantu cyangwa se birashoboka yuko mu byukuri hari umuntu wabahuje ntago umunsi se uyu ni wo mwanya wa wakagombye gufata yuko umwigaho ukamumenya neza ni muntu ki niwishyire mu mutwe wawe yuko niba ya kwandikiye cyangwa se wamwandikiye ukabona musubizanyije you know ama text message cyangwa se murahamagaranye ngo wumve yuko wakwicara kano kanya ugatangira creating ibintu mu mutwe you know nka bya bindi byo muri movie tureba ukasanga umukobwa n'umukungu you know ni nka Romeo na Juliet muri kano kanya uyu muntu nago ari wamumenya kugira ngo wishyire muri urwo rwego so ni byiza yuko umukobwa mu byukuri niba ushaka kugira ngo mumenyane cyangwa se mukundana cha muri stage yo kuba wakumva yuko mutari mwamenyana ku rwego rwo hejuru mbere yuko creating ibyo bintu mu mutwe byo kumva yuko oh niba nanabimubwiye iya trojo umubwiye uko mukunda agomba kwitwararika muri ubu buryo agomba guhita nsubiza message agomba guhita anyandikira nawe nkuko ndi kubikora ukumva yuko utangiye kuba waviva muri ya moment tubona mu buzima you know go hanze cyangwa se kuri internet banza urebe niki uyu mukobwa ari kukwereka muri icyo gihe gitoya mumaje kumenyana ese uyu mukobwa yaba ari kwigaragariza nkuko urimo uramwigaragariza ese yaba ari kuparticipa mu rukundo nkuko urimo urarupartisipamo mbere yuko uta iyo energy yawe mbere yuko wumva yuko umwiyeguriye ese niki we arimo arakwereka ibi nibyo bya bintu bya mbere ugomba kwibaza first mbere yuko utakaza umutwe wawe cyangwa se you know umva yuko yagutereranyije yagutereye iyo ngiyo ariko utari wiha ibisubizo so banza umumenye icyo kintu cya mbere niyo devoire ya mbere ugomba gukora mu gihe ushaka kugira ngo mu by'ukuri umukobwa akwimariremo agukunde nyacyo ikintu ahangaha cya kabiri kugira ngo umukobwa akwishyiremo cyangwa se agukunde nuko abona yuko ushobora kuba ufite icyerekezo runaka gishobora kuba gitandukanye n'icy'abandi benshi ashobora kuba abona so ibi ni ibintu nakubwira ko bikurura abakobwa cyane mu gihe babonye yuko hari ikintu focusinzeho hari ikintu ushobora kuba ukunda gukora kandi wishimiye mu by'ukuri gikuzanira umunezero muri wowe iyo babona yuko mu by'ukuri utandukanye n'abandi you know hari ikintu cya passion ufite muri wowe ni kimwe mu bintu bibakurura cyane mu gutuma baza mu buzima bwawe ushobora kuba uri umufutbolero ukunda gukina umupira you know icyo ni ikintu kimwe nshobora kukubwira ko bashobora kubona yuko ukora kandi wishimiye kikuzanira umunezero mu by'ukuri bigatuma baza iruhande rwawe ushobora kuba mu by'ukuri ukunda gusoma ibitabo ushobora kuba ukunda gutembera ushobora kuba ukunda guteka kimwe mu bintu ushobora kuba wakora mu by'ukuri ukabona yuko kikuzanira umunezero umunsi ku wundi kidashobora gushinduka na rimwe mu gihe uwo mukobwa aje mu buzima bwawe kuko ni bimwe mu bintu bituma urukundo ruhita ruyonga ku kanya iyo umukobwa mwigaragarije yuko umukunze cya kintu wakundaga ukabona yuko ugishyize iruhande ni kimwe mu bintu bituma umukobwa kuvaho totalema so rero igaragaze muri ubwo buryo niba ukeneye kugira ngo umukobwa mu by'ukuri umwegukane so mwereke yuko hari ikintu uri passionate nacyo kandi mu by'ukuri kidashobora guhinduka kuko yakuje mu buzima ikindi ahangaha gituma umukobwa agukunda nyabyo nuko akunda
ubona yuko uri umuntu uzi gusabana n'abandi cyangwa se uri umuntu uri positive mu bintu byose ukora mu byukuri urabona yuko utari umuntu usa nkaho ibintu byose biba ari negative mu buzima bwawe so mu gihe umukobwa kwitegereje akabona yuko ufite iyo karite yuko uzi gusabana n'abandi uzi kuzana umunezero muri umubano cyangwa se mu bandi bantu uri umuntu ufite ikintu cyo kuba wafasha abandi bari iruhande rwawe bashobora kuba bananiwe cyangwa se bifuza yuko bakunganirwaho icyo umukobwa akubonyeho icyo kintu ni kimwe mu bintu bituma mu by'ukuri aguhereza pasi ataguhakanira yuko mushobora kuba mwakundana so iryo ni ibanga rero rikomeye cyane wigaragazamo niba ushaka kugira ngo umukobwa agukunde nyabyo ikindi ahangaha urukundo rufite gahunda rugomba kugira umurongo ngenderwaho mu buzima iyo umukobwa yakujeho cyangwa se ashaka kugira ngo mu by'ukuri aguhe urukundo nyarwo nuko agomba kubona yuko ufite umurongo ngenderwaho mu buzima mu by'ukuri bise nk'aho ari identite kuri wowe sibyo ntabwo uri wa muntu uza uhitanwe n'ibije byose ntabwo ari wowe uri wa muntu ubona umukobwa mu by'ukuri kandi ufite uwundi imbere yawe ngo uhite usimbukira kuri wawe kuri uwo ubonye sibyo umukobwa ubona yuko ufite limite mu buzima bwawe uvuga uti hari ibyo ngomba kwinjiza mu rukundo cyangwa se hari ibyo ntagomba kwinjiza mu rukundo iki ni kimwe mu bintu nakubwira ko cyatira cyane umukobwa uwo ari we wese iyo akikubonyeho uri wa muntu mu by'ukuri uhitamo umuntu uzi neza yuko yujuje wowe icyo wifuza hari ikintu kikosa abasore bakora cyane mu by'ukuri kigatuma umukobwa adashobora kuba yamuhereza iyo pase cyangwa se yuko yaza mu buzima bwe bitewe n'uko wumva yuko umukobwa ari priorite cyane agomba kuza ibyo avuze byose bigakorwa cyangwa se bikemerwa muri make ukumva yuko wisize inyuma iyo umukobwa abonye yuko ufite wa murongo ngenderwaho yuko umuntu wari wese waza mu buzima bwawe afite ikintu yaza yuzuza ntabwo uri wa muntu usa nkaho ubeginga cyangwa se wumva yuko uriya atankunze cyangwa se ibintu bitagenze nk'uku ubuzima bwanjye bwanshirirana so umukobwa iyo abonye yuko ufite gahunda umurongo ugenderaho wabonye ikintu ntabwo wagikunze ukivugiye aho ngaho uti no iki ntabwo kigomba kuza muri relationship yacu ubonye ikintu yakoze ukabona yuko kikubangamiye swate wamuhamagaye inshuro eshanu urabona yuko atari kugusubiza ugahita ubimubwira ako kanya iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa kubaha kuko abona yuko ufite umurongo ngenderwaho mu buzima mu by'ukuri kandi utajya uhindura so icyo rero ni ikintu cyiza cyane iyo ugifite mu buzima bwawe bituma abakobwa benshi mu by'ukuri bakwifuza kandi bakumva yuko babana nawe ikintu cya nyuma ahangaha gishobora kuba kiranga umusore wakwigaragaza muri ubu buryo kugira ngo umukobwa mu by'ukuri ave mu bintu mu by'ukuri agukunde bimwe bidasanzwe ntago wigaragaza nkaho ukeneye umukobwa so bad sibyo iri ni ikosa rikomeye cyane nakubwira yuko rituma abasore benshi badahabwa amahirwe yuko bakomezanya n'umukobwa bitewe n'uburyo wigaragaza umukobwa iyo uje wigaragaza yuko ukeneye umukobwa yuko utabaho yuko ubuzima bwarangira hahandi wicara ukumva yuko wakora buri kintu cyose cyatuma uyu mukobwa mu by'ukuri agukunda no matter what niba ari kofi yawe urasohora umushahara wose ukagenda ureba ariko byanjye bikunde uyu mukobwa mukundane so iyo ushaka kugira ngo urambane n'umukobwa cyangwa se umukunde nk'uko ubyifuza yuko wakundwa nuko wirinda kwigaragaza yuko ukeneye muri rwa rwego ruri hejuru cyane sibyo hahandi twicara tukareba yuko uri wa muntu mu by'ukuri usa nkaho
umeze nk'uruhinja cyangwa se uri umwana abana kenshi niko baba meze babumva yuko ino bakeneye buri kintu cyose ko ukibakorera iyo umukobwa rero yagucishijemo ijisho akabona yuko uri nidi cyane agushyira iruhande akavuga ati ibi bintu ntago nabivamo so ugomba kwigaragaza muri iyo shusho yuko umwereka yuko mu by'ukuri utamukeneye cyane ahubwo ukeneye umuntu ushobora kuba yaza akunganira aho ugeze hahandi wicara ukavuga uti ntago nkeneye umuntu uza ngo aze anyuzuze ahubwo nkeneye waza tugafatanya nkamwereka aho ndi ndetse naho nshaka kugira ngo ngere so ni byiza yuko hahandi wicara ukumva uti ndi ready kano kanya nkeneye umukobwa uza kubaka nk'amago niko nabyita cyangwa se umukobwa uri capable yuko yaba ari stable kuko nange ndi stable kano kanya kugira ngo dukomezanye ariko babandi baza mu by'ukuri ubona yuko bakugoye cyane nuko mu by'ukuri ushobora kuba uri kubirukankaho uri kurara ayo majoro uri gutese kuri kubahamagara nabo bafite ibindi bintu byinshi cyane bibirukanse uzirinde kwirukanka ku muntu uzi neza yuko afite ibindi bintu bishobora kuba bimwirukansa kuko nawe uzahera muri uwo muhanda ntaho uzahagararira so ni byiza yuko ureba umuntu mu by'ukuri wujuje buri kintu cyose wowe wifuza apana cyo wowe wumva yuko wakora icyo ari cyo cyose kugira ngo ubane nawe sibyo ni ikosa rikomeye cyane n'ibi bintu bitandatu uyu munsi nashaka kugira ngo tuganire aho wiyereka umukobwa yuko uri ready kugira ngo winjire mu rukundo uburyo witwararika ndetse n'uburyo wifuza yuko yitwararika imbere yawe kugira ngo mu by'ukuri abashe kuguha rwa rukundo rwuzuye umukobwa uwo ari we wese ntago akunda yuko abona ibintu biri free cyangwa se ibintu mu by'ukuri bitamuvunye so dukunda yuko twakora natwe kugira ngo gera kuri cya kintu ishobora kuba cyatuvuna mu gihe rero watwigaragarije yuko uri available cyane mu gihe twigaragarije yuko ibintu biri aho ngaho byose bitatse aho ngaho tuza tugafata uko twishakiye mu by'ukuri ntabwo tubiha agaciro dukeneye yuko watwereka yuko natwe twakora cyane kugira ngo tugire uko tuvunikaho ariko tugere kuri cya kintu mu by'ukuri twahaye agaciro kandi tuzubaha kandi kizatugirira akamaro ejo hazaza niba wifuza rero yuko naganira ku zindi video nk'izi ngizi niba hari ibindi bitekerezo cyangwa se izindi nama nk'izi ngizi zagufasha kugira ngo uve aho uri niba ufite ibibazo byinshi n'abakobwa ubona ko utagumana nabo uyu munsi cyangwa ejo mwatandukanye wambwira ukandika hasi uti duhereze izindi kugira ngo mbashe kubahereza izindi nama zunganira iyi video nizere yuko wanegewe n'iyi video nabagejejeho niba wayikunze ibuka wihe thumbs up ikindi wisangize n'inshuti zawe kuko biramfasha cyane guys kuko iyo warebye video yose ukayirangiza ikindi ukayihereza like YouTube iramfasha cyane uwo musanzu musaba kugira ngo umporere sharing n'inshuti zawe kuri WhatsApp kuri Facebook kuri Instagram niba bishoboka nabyo kugira ngo bimfashe kuba twakubaka community naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.